Hello guys, kwa twasohokeye na musore wansanga hano kwa twasohokeye hano hitwa muri half fight is like imeze nka zira za McDonald's. Zensa za McDonald's rero uyu munsi kwa twavuze ati si ubundi uko mu bisiko turi abakiri fa ngo bisi duhembwa tuzabimaze cyo ubundi wabazaje mu masohoka akanya akanifata neza. Nubwo bine biri nyine atari byiza ariko kamana n'iki cyakana no gufatira rwa foka ko mu bizina ngo nzoga ya etwa tugiye gutangira dufungamo ku bantu babizi rero ngo abankunda ifite cyane ubungubu ngifuza ngo ratuwe yo kuzenguruka za McDonald's menguruka za KFC yo gutestinga inkoko nk'uko mubizi aba ndi umutestinga w'ikawa ariko ubu nyemere kugura video za YouTube zigaragaza yuko wajya kurya ahantu nyine ugatestinga ibyo byawe. Hano rero nkaba ndi umufana mu bantu babizi nkaba nkunda boga cyane mu buzima bwanjye kuva nkiri n'i Kigali urabona ko ari double burger na cheese nyinshi. Kuva nkiri n'i Kigali nakundaga ikintu cyitwa burger mu buzima rero hano nkaba ndi mu gihugu cyo mu Barabu. Ibyo ni ibingibi bikaba bitunze abarabu benshi cyane ariko n'abanyarwanda tujya kwirira ibishyimbo amateke ariko navuze ati nari nabonye video kuri YouTube mbona abantu benshi bakora video muri Kigali bajya za Marioti bajya za Twarando bajya mu bumwe hoteli batestinga ibintu bitandukanye ndabona tuzi ko kinyana nakora video nabona kuri inspiration ndi kwirira baga yanjye aha n'amachipsi kugira ngo murebe nk'abanyarwanda bari mu Rwanda bibaza abanyamahanga abanyarwanda bo mu mahanga ukuntu babayeho. Ku bw'iyo mpamvu rero twatangiye video kuri baga hano kuri baga abanyikunda cyane n'umufana wa baga ariko mbararekera yuko ninza mu Rwanda hari ahantu nkoma kujya gutestinga ikintu cyitwa beef steak kunywa ngo n'abahita inka steak house iyo nzi naho iherere ariko aho rwose ni mu Rwanda mu nyako muzanyitega kandi mugomba kuza ama service nziza mu mukino. Okay, testinge ibaga kumbya niba ifite ubuziranenge ebantu biryoshye kabisa. Biraryoshye so rero maze kurya imbaga y'abantu bantu bitwa hafi ya bwa mbere nk'ikitestinga imbaga yabo urumvaga iryoshye ariko amanota yabo aragabanutse kubera iki kubera inyama ntabwo arihiye neza umukati wabo n'ubufu nubwo baguha nyine bamaye iki njye nkunda uburyo njye kurya mbaga njya kingi paga paga nyine mbade ndi kuvuga ni byo mu kanwa ariko nakunze kuko ni ine vloge yo kurya ahubwo tayito ndayita gute ndayita Diaspora eating cheese mbaga ikintu cya kabiri nkunda cheese muri mbaga ariko cyane ari nyinshi cyane kandi rero ngiye kubabwira amafaranga nakoresheje mu gusohoka nisohokanye mugiye kurira iyi ni fagitire iri kunireshya natse nabwira ati muze fanta nini ifiriti ko mubizizi munongerere izindi banca iriya riri mu nyungu y'amafaranga y'u Rwanda nka 50 ndagati mu mefu na cheese nyinshi banshinde iriya riri rimwe nibone nka 500 babongeyeho inyongera byose mu totari hano ni ishyamari ya 36 bihwanye n'uwo munyarwanda n'ibihumbi 10 I think ibyo by'amanyarwanda mu Rwanda mu menshi cyane ariko nyine ubuzima bw'ubutayana bw'ubuhenzi kuko
kurwana umva wakoresha ibihumbi bitanu kandi ibihumbi icumi urumva ariko amafaranga no kuba yakora niko anagenda no kwiyanduriza inda bina byo guteka akabihumbi abatabizi hano akenshi dukunda kwitekera cyangwa ari abarya muri resitora ariko niwe uhitamo nyine icyo utubutanga ibintu byawe ubwo tuzatahana uzarya muri resitora wumva ko uburyo hano bihenze utahana icyuka usubire mu rugano ujye usabiriza cyangwa ujye witekera usezerwa amafaranga menshi cyane uzagenda nyine nawe uri umudiaspora nk'abandi bose utinyutse it's your choice ok ubundi mu buzima ariko twe ugomba kwiyitaho ugomba kwiyitaho kuko umuntu abaho rimwe gusa aka ni kantu ka kabiri bakabaha mu matipu nk'abantu bakundana cyangwa bafite kapo cyangwa mu basore bari gutereta abakobwa abantu benshi banze yo kudatereta abakobwa ariko buriya dufite amabanga menshi yo kuba natereta nk'uko noneho n'umukobwa nyine buriya ngo buriya ngo y'abantu anyemeze cyane ariko ngiye kwereka akabanga agatipu muzanshimira nyuma buriya iyo ugize nk'umukobwa ukunda ushaka kumutereta akaba ari umusore nawe umukunda mumuhuriyeho muri abantu babiri ukuntu uzamutsindira nkwereka ibanga umusore uzamugurira kuri wenda nka iPhone 14 azamuka telefone agira ngo yamwemeje avuga ati njye wambere kumbi undi musore ajya avuga ati usohoke sirima dushyire ku mariyoti usohoke kepfu ibihe byiza mwagiranye no gusohoka kubera ari ahantu mwaba mugeze amaso yahabonye bwa mbere noneho umima wiyuze aho hantu hakura inzu ubuhize inzu ntabwo zizibagira ariko umuntu aguze iPhone umukobwa azaba yasetide mu minsi ya mbere kuko telefone ngenda yimana igihe kinini ajya mbona ni ibintu bisanzwe telefone nayo irambirwe avuga ati se ubundi ibi ni ibiki wa muhungu amusohokanye nabaga muri parike nyungu cyangwa akamujyana mariyo cyangwa akamusohokana ahantu heza kuri plage zanzibar cya dubai ahubwo azamutsindira ari mu kantu utahantu ahangaha rero fitso ntihazira ryose ariko baga nyine ariko nyamutari hiye neza n'umugatari mwiza ari kugenda byose mu turere ibyo tuzagenda tunabajyana ahandi muri hano hari amabrande menshi y'abanyamerika akora ibintu bimwe bya fast food harimo za McDonald's Burger King niyo ya mbere kuri Burger Bro za donuts za Starbucks urumva tugende tugashiringa ubuzima bw'abadiyasipora uko babaye uba hano ubwo rero murakoze cyane naho ubutaha astravista peace and love urukundo rumwe